twari tuvuye ari nijoro tugiye dusanga abanyerondo nyine ko bakunda kugota ku mwobo twinjira tugiye kuryama twabuze aho tujya kuryama baba baratwirukanganye bacamo ibice nge ninjira mu kiraro n'uriya mwana bita gihinja n'uyu wa kabiri wiwe mu nda agiye kuzunguza mama bamwirukanganye baramufata baramufunga anadwajije bamufunze inzara iradukubita twari turi babiri mu rugo njye n'agashiki kanjye gusa ko kari katanye kumenya kugenda inzara idukubise hagiye bigeze kunjyana kwa Kabuga mara amezi 3 kwa Kabuga nawe ari kwa Kabuga muri kumwe twese turi kumwe na murumuna we nari impetse bamufungiye ahantu hamwe mwe ahubwo akajya kumpigira igikoma kanzanira akampigira n'impungura kanzanira akaza akambwira ati mama ihangane nyine turya isheni sahani igira tuzataha nk'uko wenda nk'ubu cyazo umubyeyi wanjye afite wenda kiriya gikwiye mu kuzunguza bamwirukankana ukabona yikubise nko mu kiraro bashaka kumwaka imari bakadwana bakamukubita nk'imigeri yo mu nda rimwe bamujyana arabasha kujya gusura noneho aka kana ko nasanze nta babyeyi gafite ako ngako aka kabaga mu muhanda se kabaga mu muhanda kamaze imyaka 3 mu muhanda buryanjye mu buzima ikintu kinere ubundi kuya mu muhanda ni ikintu kimwe peke tubwiye Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. tunganira Imana ubudasiba jyohora uyisenga kandi uyumvire jyubana n'abayo jyufashe indushyi ntusibe na rimwe kuyikorera. mu buzima tubamo buri munsi twiga ijambo ry'Imana turarisoma dukunda kuryumva rikadufasha rikaduhumuriza ariko akenshi kurikira mu bikorwa bikatubera inzira n'ihurizo rikomeye cyane. Ijambo ry'Imana riravuga ngo umuntu wese atange nk'uko abigambiriye mu mutima we atinuba kandi adahatwa kuko Imana ikunda utanga anezerewe. Ibi ngibi abenshi turabyumva ariko kubishyira mu bikorwa bikaba ryahurizo natangiye babwira. Ikaze ku Impanuro TV ni Alain Paso Kwizera ne mugiye kubana uyu munsi. tunganira Imana. Mu mezi make atambutse y'umwaka dusoje w'2021 nibwo inkuru yabaye kimomo ko mu mujyi wa Kigali i Nyamirambo ahantu hazwi kuri 40 hafunguye restaurant abantu bazajya bariramo ku buntu byatiye abantu benshi urujijo. Miriam Jory ni umumama utuye mu gihugu cy'Ububiligi, ni umwe mu bagize umuryango Okojeve udaharanira inyungu namba ahubwo wita ku bababaye b'ingeri zose batagira kivurira. Nibwo mu minsi yashize ubwo twakoraga ikiganiro cya restaurant Iramiro yari yafunguye mu mujyi wa Kigali mu gace k'Inyamirambo ahantu hazwi kuri Dialogue, nibwo abantu benshi cyane batangariye ndetse banakunda ibikorwa by'uyu muryango. Usibye ko bari bagitangira abantu bakomeje kwibaza niba koko ibikorwa by'uyu muryango bizakomeza cyangwa se ari bya bindi biza bikaba umunsi umwe ejo bikongera bikarangira. Gusa twabaviriye muzingo uyu munsi aho ibikorwa bigeze. Nyuma y'ibyo byose yaje gusubira mugabane w'Uburayi, ariko nyuma y'iki gihe cyari gitambutse nibwo ngiye kugaruka mu Rwanda kugira ngo arusheho gukurikirana ibikorwa by'uyu muryango by'umwihariko no kongera gufasha abandi bantu batandukanye. Ubwo twamyaga amakuru nibwo twaje kwerekera muri kano gace n'ubundi dusanga ibikorwa byo biracyakomeje. Gusa uyu munsi twasanze ari umwihariko. Mu buzima busanzwe mu mujyi wa Kigali kimwe n'ahandi hatandukanye mu mijyi y'igize u Rwanda ndetse no ku isi muri rusange uhasanga abana baba batabana n'imiryango yabo bibera mu buzima bwo mu muhanda. Perezida nyine yaravuze ati nta mwana ashaka mu muhanda.
niba rero ari nta mwana ashaka mu muhanda kandi akaba yarabivuze nimudushyire mu mashuri mutubone turebe ko mutubona mu muhanda. ubwo Miriam Jory yavaga mu gihugu cy'Ububiligi akigera mu Rwanda hari ku bunani nibwo yaje gutemberera mu mujyi nk'abandi ariko biza kumunanira kugerayo dore ko ubwo yakubitanaga n'abana bo mu muhanda komeza urugendo rwo byamunaniye aribwo yaje gufata umwanya wo kwita kuri abo bana akabakurikirana kugeza ubwo ageze mu miryango yabo kugira ngo amenye icyatumye baza mu mihanda gusa byamubanye ikibazo gikomeye cyane ariko bimubera inzira yo kugira ngo abashe kubafasha kongera gusubira mu buzima busanzwe biturutse mu muryango OCOGEVE udaharanira inyungu. Uyu munsi ubwo twageraga twasanze aba bana uko ari 9 usibye umwana umwe utagira ababyeyi aho ababyeyi be bose bitabye Imana akaza gusigara ari wenyine abandi bari babashije kuzana n'ababyeyi babo ndetse by'umwihariko babasha gusangira ibindi byose bigenda neza cyane. N'ikiganiro twagiranye ubwo twagiraga ahangaha kibanze ahanini ku bikorwa bitandukanye ariko n'ubuhamya bw'aba bana bose twagiye tubugarukaho umwe ku wundi. N'ikiganiro kirambuye mugiye gukurikira kandi kiraza kubasigira byinshi mukurikire kandi mwumve kandi mwige. Turabakunda cyane nuko twatangiye tuganira ubwo twari tugeze ku Iramiro restaurant. Ni ku Iramiro kuko twasanze ari benshi cyane bahahembukiye. Umvira umwuka w'urukundo nta soni uzagira. Ndabasuje cyane rero n'ubundi ibyacu byo birakomeje nk'uko mubibona ahangaha turi kumwe n'abana ndetse n'umumama hagati yabo. Muramuzi abantu benshi cyane bagiye bamenya mu bikorwa bitandukanye by'urukundo n'uyu munsi birakomeje kandi noneho bije mu bundi buryo bwiza cyane. Reka manze mpa kano kanya rero banza basuze kugira ngo tugire n'amakuru yiwe kubona batamuherukaga. Ahanini tunagaruka ku gikorwa cy'uyu munsi ngire ngo murabona ko byishe byinshi cyane harimo abana b'ingeri zose baba ari abato baba ari abakuru baba ari abato cyane nanone ndetse n'abafite ubumuga nabo tuba turi kumwe bose rero bimeze neza cyane. Mama Jory reka tugusuze cyane. Turagusuje cyane. Nanjye ndabashuje. Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abandi aho muherereye bonjour ou bonsoir. Amahoro y'Imana abane namwe. Namwe kandi amahoro y'Imana muhorane. Jory abantu ntibaguherukaga makuru bimeze bite? Amakuru bimeze neza alhamdulillah. Naje nageze hano umwaka ugiye kurangira. Ubu maze hafi 5 jours. Yego. Uyu munsi rero nkaba nifuje gusangira n'aba VIP bacu. Yesu za VIP twumvise muri OCOGEVE. Iyo tuvuze aba VIP muri OCOGEVE harimo abana b'imfubyi, harimo abantu bafite ubumuga, abana n'ubumuga, harimo abakene, harimo abarwayi muri rusange twe nibo twita aba VIP. Kuko isi yise aba VIP abantu bafite amafaranga menshi twebwe rero twumva ko aba VIP kuri twebwe n'abantu tuboneraho ijuru. N'abantu iyo ubashije kumukorera ikintu imbere y'Imana wandikirwa kwako twebwe ntidutwika ntituri mu batwika ahubwo turi mu bantu bandikisha imbere y'Imana. Ibikorwa dukora tuba twandikisha imbere y'Imana. Ahangaha rero turi ni muri Iramiro. Muri restaurant Iramiro abantu benshi cyane. Iki gikorwa cy'uyu munsi rero n'ubundi ngire ngo kirakomeje nkuko twabikoze hano no mu mwaka washize ariko birakomeza buri munsi ahubwo uyu munsi turongeye turagarutse kugira ngo turebaho ibikorwa bigeze by'umwihariko twageze n'amahirwe ko Jory yageze mu Rwanda akifuza ndetse nkuko binameze gukomeza kubana n'aba VIP turaza kubita gutyo kuko niko bimeze kandi kuko ni abantu bakomeye cyane kuko bafite n'agaciro nibo baduhesha imigisha ku Mana. Rero uyu munsi igikorwa cyabaye uyu munsi muri rusange ni turabona harimo abana benshi cyane noneho hari ibikorwa byinshi cyane mwateguye bimeze bite nyine gwenda ducire ku mayange utubwire byose ko bimeze kugira ngo n'abantu badukurikiye baze kumenya ikijya mbere uyu munsi wa none. Ofete igikorwa twakoze uyu munsi ni ibikorwa mu bikorwa dusanzwe dukora. Hari abana umunsi naje le premier hari abana nabonye mu muhanda umunsi wazigeraga mu Rwanda muri quarantaine muri quarantaine bitampura n'abana le matin même à 6h du matin naje hano ku kazi ndambona abana bari ahantu muri rigore
nifuza kubafata nkabajyana mu miryango yabo kugira ngo dufatanye parce que abana saba umuntu umwe, abana nabo umuryango, abana nabo igihugu, abana naba famiye. Nifuza kujya kureba famiye zabo, kureba ababyeyi babo kugira ngo dufashanye turebe ikintu twakorera aba bana. Hari bamwe batiga, hari bandi bifuza kwiga, noneho mu bufatanye kugira ngo abandi tubasubize mu ishuri, abandi tugumane hano, bazajye baza hano kuri OCOGV baze gufata ifunguro comme d'habitude, n'ababyeyi babo muri rusange turebe ikintu twagenda dufashanya kugira ngo tuzamurane muri make, twikura mu bukene cyane cyane. Nibo bana muri kumwe hano bose? Aba nibo bana, ariko harimo n'abandi bana batari abo twakuye mu mihanda. Nk'uyu mwana hari umubyeyi nagiye gusura, nyina uyu we twamukuye mu muhanda tugiye gusura iwabo, ahita anyereka uyu mwana ngo afite impano, azi kuririmba cyane. Ndavuga ubwo azi kuririmba nzamukuzanira n'abandi babubone, kandi akeneye n'igare. Uyu mwana iri gare riramuvuna, iri gare baramusunika, iri gare ni ukumushakira uburyo yabona irindi gare. Nyamukuru nicyo mpamvu navuze reka mwemvite na nyina bazanye na murumuna we, ni abantu batishoboye. Turebe ukuntu abantu ndabizi bareba Impanuro TV bagira umutima w'urukundo, bazareba ikintu badufasha kuri uyu mwana ndetse no ku bandi bifuza gusubira mu ishuri. Turaza kugenda tuganira bose. Icyagutunguye ni iki kuva ku munsi wa mbere? Urumva abandi bari mu guserebra umwaka urarangiye, bonane, wowe uhitamo kujya gusangira n'abana baba mu muhanda, babandi batagira aho baryama mu mvura nyinshi y'i Kigali n'ibyondo byo mu biraro bararamo. Kuki wahisemo kubikora gutyo wewe wizihiza umwaka mushya? Ngewe ni Imana yabikoze, nta ruhare nabigizemo. Buriya ni Nyagasani, ngiye mbyita ibiraka. Ni ikiraka Imana yashatse kumpa kuri uwo munsi kugira ngo uwo munsi abantu babashe kwishimana nanjye, babashe kubona ko batari kumwe, surtout nk'ababyeyi. Hari ababyeyi twagiye tuvugana bambwira ibibazo bafite imbogamizi zo kuba deja. Hari umubyeyi wari warayasenga twasanze ari bwo akihagera, nyina wande, nyina uyu wa Bob. Ari hano se mama we? Mama we arahari. Arahari, dore nyina nguyu. Okay. Uyu mubyeyi yari yarayasenga avuga ati Mana nta kindi nagusaba uretse kungarurira umwana. Rero mu masaa byari sangahe? Saa 2:30 za mu gitondo twari tumugezeho. Umubyeyi ari bwo akiryama yabonye umwana we arishima cyane. Umwana we yabaga mu kiraro ataza ahantu umwana we ari. Urumva deja njye ndashima Imana ko yampaye gukora icyo kiraka, nkabasha kwinjiza ibyishimo mu mutima w'uwo mubyeyi nkanjye. Ni byiza, Imana yarakoze. Turaza kugenda tuganira buri umwe ku wundi, ariko nagira muri bano bana bose akenshi abana bakunda kujya mu mihanda yenda kubera ubuzima bugoranye bwo muri famiye, cyangwa se no kunanirana k'umwana ku ruhande rwe. Abana bo mwagiye muhura uwo munsi, umwihariko wabo wasanze ikintu bahuriyeho cyatumye bajya mu muhanda ari ikihe? Kujya muri buriya buzima bwo gukoresha rimwe na rimwe ibiyobyabwenge ku bana bato bari na bibi cyane kurusha ku bantu bakuze. Noneho ikintu cyagutangaje gutungura nyine muri bano bana cyanatumye unafata kubongera kubahuriza hamwe gutya kugira ngo bahuze n'ababyeyi, ugire n'icyo ubakorera haba mu kubagana ndetse no kubafasha mu bushobozi buke buba buhari, mukabasha kubusaranganya gutya. Bimeze bite aho ngaho? Ni ukuvuga ko icyanshimishije cyane muri aba bana bose malgré ko bari mu mihanda, niyo mpamvu navuze reka buri mwana njye iwabo ndebe ko atari ukunanirana kw'abana, kuko isi dukunda kujija tutabanje kureba. Ni mu Kinyarwanda baravuga ngo aho kwica gitera uzica ikimutera. Ngewe nashatse kwica igitera uriya butera. Ashatse kureba ikituma abana baza mu muhanda. Nashatse kureba parce que ibyo bintu nari mbifite muri ngewe, parce que mfite ama projet menshi cyane y'abana, y'abadamu bicuruza, nabyo tuzabigeraho. Ni ibintu bimbabaza cyane. Ariko cyane abana, kwa ko umwana ni igihugu, umwana ni isi. Buriya aba bana wishe umwana uba wishe isi. Malgré ko iyo wishe umuntu uba wishe isi, twebwe muri Islam niko tubyemera. Iyo wishe umuntu umwe uburangije isi yose. Kwa ko uwo muntu ntuzi yari kuzabyara ministre, yari kuzabyara president, yari kuzabyara abaganga,
urumva rero noneho uyu mwana aba afite avenire nyinshi cyane, niyo mpamvu nifuje kugira ngo njye mu mafamiye yabo ndebe ikibazo niki. Ese aba bana barananiranye bafite ubushobozi bashaka kuba mu muhanda? Hako ikintu cya mbere nahise mbabwira, sibyo? Nahise mbabwira iki? Kuwanga umwana ukubeshya, umwana utavugisha ukuri. N'ikindi ko umwana w'ibiyobyabwenge. Voilà, ibiyobyabwenge nahise mbabwira mwese mushukunye. Bose nahise mbijira mu modoka. Ubwo Tom Transfer ndagira ngo shimire Tom Transfer wampaye imodoka imodoka kinini cyane. Mwabonye ko cyose nahise mbapakizamo bose, abo bose twari turi kumwe mu modoka imwe. Yego. Nakoze ayo makurse yose ndi kumwe n'abana, njya kubagurira imyenda, baraza hano baroga, tuhita tujya mu mafamiye yabo, ba mama wabo barababonye, wow, barishima. Ariko muri abo bana bose umwana nasanze adafite rezo yo kuba mu muhanda ni umwana umwe. Ubu nta n'uwaje nta n'ababyeyi be, ariko abana bandi bose vraiment nasanze bafite ntago si babibashyigikira, ariko nanone usanga ugasanga umuntu w'umumama afite abana 7 aba muri chambre imwe na salon, nta mamatera bagira, nta bw'inyagamburo, nta mashuri, umwana babuze amafaranga yo kumurihira minervare, umwana akaguma aho ngaho, ahitamo kujya mu muhanda, agahitamo kujya kwinywera biriya biyobyabwenge, arara mu miferege. Ariko bose ikintu nabakundiye, bose n'abana bashaka kwiga, n'abana bashaka gusubira mu ishuri. Aba bose uyu niwe ntarasura, uyu bose ubu ndi kumwe n'ababyeyi babo hano. Uyu niwe ntarabasha kujya gusura. Noneho aka kana ko nasanze nta babyeyi gafite. Ako ngako aka kabaga mu muhanda se? Kabaga mu muhanda, kamaze imyaka 3 mu muhanda. Ubu gafite 11 kitwa Prince. 11 yuzuye umwana? 11. Ubu ni ukuvuga ko ubu kabaye aka caviar, famille caviar. Ubu uyu nguyu turi kumwe hano, ubu ni umwana wacu, ngomba kureba ubutegetsi niba bazampa impapuro byo kugira ngo bamunshireho bamunyandikeho, parce que naragiye iwabo, isengo yabanje gupfa, nyuma na nyina za gupfa. Aho hantu rero yanjyanye twagiye ababyeyi bose bapfiriye rimwe. Habaje gupfa umwe. Noneho kuba ko aho hantu ngo bakodeshaga, nyina niwe wagumyeho, nyina aza kubaho, nyuma nawe arapfa. Urumva aka kana kaburu gafata, abaturanyi ntago bagafashe, nuko kabagiye mu muhanda. Ubu ngo kamaze imyaka 3 karara ku mihanda, ku buryo nakajyanye iwabo Nyacyonga, turenze Nyacyonga karadutwaye ngo ni kugasyati, turagenda turakomeza tugera ahantu hitwa Nyacyonga, naho turaharenga ngo ni umuhanda ujya ngo Irurindo voilà. Kure ku buryo twageze ahantu ku musozi birananira kubera umugongo ndwaye, birananira kuhurira. Ndamfata umudamu we ufite telefone, bagende bampamagare nibagerayo babaze ko iwabo uyu mwana bamuzi. Baravuga ngo ntago bamuzi. Kubera iki? Iwabo bari bapanze, wenda abandi bantu baraje barahimukira, abandi barimuka, twazaniye myinshi. Ya mihindagurikire y'ubuzima bw'i Kigali. Ubwo ni ya mihindagurikire y'ubuzima bw'abantu bagenda bimuka gutyo. Urumva uyu mwana yitwa Niyonshima Prince. Peut-être nimba hari umuntu waba umuzi, wabuzi famiye ye, mama we ngo yitwaga Gafizi. Prince mama yitwaga Gafisa baririmbana abantu bamwitaga Mbashimana Jacqueline. Mama Gafisa aririmbana abantu bamwitaga Mbashimana Jacqueline. Papa yitwaga nde? Ndashimye Jean Claude. Hari abantu mwibuka se mwari muturanye? Yarakiri muto. Waje mu muhanda ryari? Mfite imyaka 8. Mfite imyaka 8. Ninde wakuzanye, ninde wakwakiriye, byarakoreye gutangira ubuzima bwo mu muhanda? Naje ku modoka. Waje ku modoka? Ntabwo wari ufite ubwoba se ko ushobora guhubukaho ukaba wapfa? Okay, urumva ko biragoye cyane. Ubu ibaza umwana wari umaze imyaka 3 ataryama. Ejo naraye ijoro ndimo kujya gushaka mamatera. Ahantu hose hafunze, ariko finalement baranyeretse ahantu tugura matera. Karyamye rwose, wabyuse sangapi? Saa moya. Byanshimishije kubona umwana enfe ashobora kuryama. Ça c'est mon trésor. Nukuri. Uyu nguyu ndumva ari umwihariko cyane. Uyu ni caviar.
kugira ngo wenda tutaza kubatindira ndashaka ko abasore babandi ngwino harya abandi mama yahoze asenga mama wari hehe mama ngwino hano mwihangane mwegere ku ruhande nimujye muha inzira mama tuganire mama yagira hino nta kibazo muraho neza murakomeye kuri kuvuga gahora ntabwo wari kandi nabonye ibintu ngo yarwaye disaje yanarwa yo warwaye kuri agapfukamunwa basitse ariko ndi gushima Imana. Okay, uyu ni umuhungu wawe wakangahe? Uyu ni umwana wanjye wa kabiri, mfite abana 4. We ni n'umupfakazi. Uyu mwana rero ni uwa kabiri. Yego. Bivuze ngo yatangiye afite imyaka 6. Afite imyaka 6 namutangije Kivugiza. Mu ishuri Kivugiza. Noneho mutangije Kivugiza abikirara nyine yajya kwiga ntagere ku ishuri. Ageze yiga mu mwaka wa mbere papa barapfuye nyine. Apfuye ubuzima buba bubi. Kumva nyine yarabahigiraga. Umwana nyine aragumya yiga Kivugiza ariko nyine imihinduka iraza. Yajya kwiga mu gitondo nyine ntatahe. Azategereza ngo umwana araza nkaheba nkagwa bugunye. Umwana nkaza nkahiga inaye Nyamirambo. Namucyura yamara iminsi 3 mu rugo yabona nyine icyo ashaka atari bukibona kongera akagaruka. Mbese umwana bagutyo mpaka nanjye nkagumya nkagerageza nkamujyana ku ishuri nza kumukura Kivugiza mujyana iriya i Kigali harawe wigaga nihera mujyana oya hejuru kuri 9 yego mujyanayo ubu yarageze ireba umuntu ungana gutya wiga mu wa 3 primaire nkagerageza buryo ki nkajya musubiza mu ishuri nkajya mu bayobozi ku mukuru w'umudugudu tukamusubizayo ubumibereho ikangakongera agasubira mu muhanda mubayeho gute ubusanzwe yenda tuba ku Kitabiri hejuru na mama yarahageze hafi namera neza mubayeho gute ubuzima n'ubu bashakira gute aba bana bose ngewe rwose ubwo iyo nabonye ikiraka cyo gufura ntago bajya nkora ibiraka mbonye icyo guhinga mbonye icyo gufura ubwo buzima mbayemo barumuna be babiri turabana b'ubuzima barabwakiriye naho twaburara bo bari ariko uyu mana niyo yakinjira mu nzu akabona mbese nta kintu kirimo uwo munsi ahita yigenda ntongera kumubona ngo ubwo ubuzima bayemo ubu atinya inzara mu buzima bwe yinjira mu nzu abana nta tuntu ari bufate nta gakoma ari bubone umwana nkahiga bigera ubwo mubura ubwo rero yari amaze ukwezi agiye noneho ndicara ndavuga ati ariko mana witeka umwaka wa 2022 ngiye kuwutangira umwana wanjye tutari kumwe ndangije mbwira Imana y'ibwatumva rero w'amana we nanza agasuzuguro k'abadayimoni uyu munsi umwana wanjye ndashaka kumubona yatashye mfata amasengesho kwa 5 ndavuga ati umunsi ndararanse asoza umwaka tujya gusenga ahantu saa 6 z'ijoro baratubwira ati ntago Kagame ari burase umwaka umwaka ntago bari burase ati Kagame yabyanze ntabyange cyangwa bireke nanza agasuzuguro ndashaka umwana wanjye kumubona atashye mu gitondo nimba ari n'igikoma soza ntetse igikoma cya kawunga nimba ari n'igikoma nzateka tuzagisangire ariko nanjye mubone ndasenga bigeze nka saa 7 wa mu makoti gusenyera avuga ati okay natetse saa 6 zirageze muze mufate ifunguro dutangira umwaka turi kurya ibyo byatwirukanganaga tubisige muri uyu mwaka uri inyuma dutangire turi kurya inzara icike ndababwana ariko nubwo ngiye kurya ndi kumva bitari kugenda ntabona umwana wanjye ndababwana ariko nshimye Imana ntaraza mu gitondo ni aragacu ndi kumva ku mwana wanjye ngiye wari buze ni kuko ni mubizi se mwese ko namubuze ni sinzi n'ahantu ari sinzi n'icyerekezo ari ariko Uwiteka muzane ningiye gutaha nyame ndicira umwana wanjye yaje ubwo twarasenze saa 11 tusoza amasengesho ntahande kubwira Imana umva rero Uwiteka umwana wanjye yanga inzara urabizi umuzane kandi umwaka uhindura amateka ku buzima bwacu uhindura amateka umwana wanjye abone ibiryo ndatanda ryama ariko njya ndi kubwira Imana numva rero w'amana ngiye sane nizigera ntabona umwana wanjye nanjye ndabivamo ibyawe sinzongera no gusenga ngewe ndasenga urabizi narakijijwe ku gato no ku kanini unzanira umwana nanjye mbone kuri Imana nakurikiye ndangije nka saa 1:30 mbwira bari umunara biti muteka igikoma rega Bobo araza ndabizi yitwa Habimana Bobo nagahimbana ubundi yitwa Habimana Eric ndanye ndabavuga ati muraze mujye umukurikiye yitwa Mugisha teka igikoma
nyinshi araza ndabizi kandi araza ashonje nariko araza barambaza batese mama urabizi kwaza nataza hashije nk'inota 30 igikoma bamaze kudushyira mu isafuriya barambwira baturabizi bati bo baraje koko mati koko burya Imana irakumvira niko muri umuntu we yambwiye nsohotse mbona umwana wanjye ndavuga ati singure uriya mama nahise mbwira Imana nakira icyubahiro Imana ndakunezerewe nzagukorera ninemeye yuko ibyanjye byose ubirimo n'uyu mwaka rero uhinduke ku buzima bw'uyu mwana ni bisigare muri uriya mwaka nshima Imana ndukose mu mutima wanjye umwana wanjye ndamusoza ariko numva ngize ibyiringiro none se ngiye nari gushima Imana ntabona umwana wanjye nari kuvuga se nari kwishima gute nubwo hari inzara nubwo hari byari binduhije ariko numva agacaka kubona umwana wanjye uramubonye mba ndamubonye numva nanizi sana cyafite umunezero nahise nanarwara muvuye mu rugo mpita ndwara ndaremba ariko mbwira Imana ati naremba niyo napfa nabonye umwana wanjye nabonye imbaraga z'Imana icyatumaga numva ndanezerewe kirahari iyo nzara izashira gute mba ndabikubwira irahari inzara ariko izavaho iyo mwaka dutangiye n'uw'ibisubizo nimba inzara yarabayeho mu myaka yose irangiye ubuse n'uyu mwaka wa 2022 ko turi ku itariki enye hari mfite ibyiringiro ko izarangira erega twese n'imbaraga z'Imana njyewe ntabwo nayimara ariko Imana izayimara kandi uyu mwana wanjye ni uw'umugisha ntabwo rero Imana wo mu gihugu cyo mu ijuru izemera kazaguma kuba mu muhanda nihindura amateka ku buzima bwacu urumva koko ntabwo nese najya kwibanga ishira ariko Uwiteka we wenyine ndabizi ko azayimara kandi no kuba kiriho ni Imana uzamatema yaraye mu za Nyabugogo ahantu hose zaruhurura kandi igihe nagiraga nkabwira Imana ariko Mana yarapfuye nkumva ijwi ry'Imana rirambwiye ngo ni ngiwe uzamuzana hari indira nkabona araje maze kugenda umwana akamara umwaka 2 utaza ahantu ari none se ninjye wamurinze ni Imana niyo nzara rero izayimara yagume hamwe yiga uzi ukuntu mba numva yakiga uzi ukuntu kaza ubwenge ntabwo ajya arenza umwanya wa mbere cyangwa uwa kabiri ni ukuri kw'Imana ariko yabaye uwakure abo wa gatanu ubwo biba byanze kubera kutiga neza nyine kwa kujya kwiga nabwo urumva agenda ndi turi gutongana ariko mbwa mama yijana nkagura bombo ntajya akakubita umujinya ariko iyo yize neza ibihari byiza mva ni umuhanga si wavuze ko ujya ubura na Minervale se Minervale ntabwo njya mbundi rwose singiye kubeshya nta rimwe ajya kuri ikizamini namurihiriye sinzi uko yiga ni Imana indihirira abana nabari umuntu abe nk'ubu bakoze ibizamini mu bihumbi banyakaga 20 buri mwana na 5 nari kubikura ariko Imana ica inzira nkabona barize nkabona bazanye birota kuko njye nabo basha mba mfite ariko ninkubwira ngo uyu mwana azi ubwenge nuko nta birotiye nayibagiwe buri muntu wese uza amanota agira no muri quartier arababara none umwarimu umwigisha uwamwigisha go buri munsi amuntu maho bobarihe ariko bampomese ko bazasubira ku ishuri yarabimpome si babimpomese bobo kuzasubira mu ishuri urumva nkumva rero ngewe mfite ibyiringiro n'icyaka ry'uko umwana wanjye yakwiga ufite telefone se ndashaka ko tubwira telefone hari abantu badukurikiye bakorera umugisha byibuze ko kwizera numvisha ufite ko ibisubizo bigiye kuza bagushyire mu bikorwa Imana ihindura amateka ku buzima bw'umwana wanjye yige ejo hazaza azabone n'akazi erega njye ntacyo mumariye pe ariko byibuze yize yabona n'akazi wanamwikundira bitewe n'amashuri afite ukamushyira n'ahantu agacuruza ariko atazi gusoma se yakora iki njyewe niko gahinda mfite kuko atiga kandi azi ubwenge ni ukuri kandi buriya yize kana yanzu mubamo nabonye yaragusenyukiye iranzu tubamo nayo n'umuntu wari wayinejeje yaraguye ariko bundi ngewe mbashaka kubajyana mu cyaro ariko nanone nkareba ubuzima bwo mu cyaro kavuga ati n'ubundi ningira mu cyaro arancika agaruke nanjye ntari bubone uko ngaruka byibuze muri cyane n'amakuru ye nabwo nkumva birancanze uyu ntabwo yarara igitaramo yararagarutse navuga ati se nancika akagera Kabgayi muri ya mashyamba y'Ikabgayi bakamuhotora mvuga ati nimba ni Kigali byibuze umufashe mu izo savuze induru bakamutabara ubwo rero nkabireka telefone yawe ni kangahe 078 52 06 202 subiramo 078 52 06 202 hagira umuntu rwose
udukurikiye ukorera umugisha kuri uyu muryango uko ubushobozi bwawe bungana ariko ushyigikira uyu mubyeyi byibuze mu myigire y'abana Bobo yegera hino ahangaha nshaka ko biga nuko ikintu gituma uticara mu rugo ni ikihagarara ahangaha rwose banze barebe Bobo umusore ufite icyerekezo ikintu gituma uticara mu rugo hamwe ngo inzara niza ibakubitane ibiryo niboneka mu bisangire ni ukubera ni ubushobozi buke kuki se wagiye mu muhanda ikintu cyatumye haguruka mu kujya mu muhanda ni iki inzara mu muhanda se yarashize wabonaga iki burya wagikuraga he byagendaga gute muri resitora kugira ngo wige utuje wicaranye mu rugo na mama kugira ngo nawe basi yishime ko uri kwiga neza ukeneye iki ndiga ariko niga mu miguruko kugira ngo wige utuje utari mu miguruko ubwo rero urashaka iki Bobo vuga inzara nta n'amatera bagira urumva n'ubuzima bugoye cyane mama ukomere cyane ngwino nawe nabonye se wari perezida wabo perezida hamagara na mama we zana na mama we uyo we iwabo bafite abana 7 nabonye ari wari perezida ni perezida yanasengereye nyina mwohereza 5,000 meze bite musirikare meze neza umeze neza ufite imyaka ingaho ubu ngubu imyaka 14 niwe mwana mukuru mu rugo ndi uwa kabiri umwana wa kabiri mama nyura hano nta kibazo yegereye oya nta kibazo mama muraho neza muraho murakomeye yego uyu musore ni uwawe ni umwana wanjye batubwiye ari mu bana babaga mu muhanda yageze mu muhanda mazemo imyaka 7 babwira abo mu nzu bafite abana 7 yego bose baba mu muhanda bose muri kumwe mu rugo cyangwa niwe wenyine bagiye mu muhanda n'uyu wenyine yego kuki wagiye mu muhanda ugasiga abavandimwe na mama kandi rero wari umusore ufite imbaraga wagombye kumufasha yenda no kurera barumuna bawe reka musubirize yego kujya mu muhanda ntabwo ari ikosa rye kujya mu muhanda nabibara nk'ikosa ryanjye ariko nanone ntabwo ari ikosa ryanjye icyo gihe nari ndwaje umuntu mu bitaro CHK mukuru w'uyu yabaga i Bugande nyuma y'uyu hari gashikike tujya mu bitaro njya mu bitaro nari mfite akana gatoya k'amezi 3 njya mu bitaro maramo amezi 3 n'ibyumweru 3 n'iminsi 5 ndwaje umuntu niwe wenyine wari uri mu rugo none abandi bana bakaza kumutwara yajya nko ku ishuri yava yagahora n'utundi twana ati n'undi mama wawe ntawe uhari nta muntu umwe uri mu rugo ngwino twigendere tujye kwihigira amafaranga tujye guhiga ubuzima gutyo aragenda rero ajya mu muhanda aho mvire kwa muganga nanjye nari mfite ihungabana ry'umuntu nari ndwajije yaranapfuye ndakomeza ngiranye n'ubundi buzima bwanjye bwite ku giti cyanjye nawe arakomeza aba mu muhanda noneho nawe nzakwibuka ko mfite umwana uri mu muhanda nawe umuhanda waramuryohanye ndaramubanye ubuki ntamubwira mwana wanjye dutahe ngo hoya mama ngo inzara yiwawe narayirambiwe kabisa ngo nta kintu nza gukora ngo wowe ngo barakujyana kwa Kabuga ngo nanjye bakanjyana kwa Kabuga ngo twese tugahurira mu gihodi ngo ubusura urambwira ngo ntahengeheye ngo wese bakujyaniraga ikibuga nikoreye agataro hari igihe bigeze kunjyana kwa Kabuga mara amezi 3 kwa Kabuga nawe ari kwa Kabuga muri kumwe twese turi kumwe nta murumuna we nari impetse bamufungiye ahantu hamwe mwese oya bari igihodi cy'abana natwe dufite igihodi cyacu
ahubwo akajya kumpigira igikoma akanzanira, akampigira n'impungure akanzanira, akaza akambwira ati mama ihangane nyine turya isheni isaha nigira tuzataha. We rero biza kugeraho nk'umwana baramudefanda nyine bamujyana muri cya kigo cy'abana Gitagata. Njye nyine nkora isheni y'amezi 3 n'iminsi nimba ari ngaho umuntu yaje kungira inama yo gushugurika akajeto mazemo amezi 3 n'ibyumweru 2. Ubwo icyo gihe mu rugo narasize abandi bangahe 5 nabo ahubwo nabo ugabona nabo barabaye marine kubera ko bari barabuze icyo kurya barabuze icyo kunywa, nyirinzu yaradusohoye mbega nta yindi formireshye, ariko Imana aho ibishakiye baza kongera baratureka, baza kongera barandekura, nsanga bamwe nasize mu rugo, uyu we yari Gitagata. Ariko nyine hamwe no gusenga Imana yabampaye ibiryo nkashyira ku parato, nkashyiramo amakanya 7 nkabwira Imana wamaye abana 7 ndagushimiye Imana, nta birenze nkusabye, nta bindi bintu byose nkusabye, impa abana banjye nkuko ari 7 bongere bahure, dore ku parato ari ikiko kiburaho umuntu muzane nawe yongere abo umwana wanjye wa 7 cyane kari n'uwa 2 mu nda yanjye. papa wo murabana Iyo foromere tuyihorere twikomereze ibyanjye n'umwana by'umugabo tubyihorere. gusa ntabwo mubana mu rugo gusa nyine ubwo twarakomeje turabana nyine n'abana banjye, arongera inzara yongeye muriye, arongera aragenda, arongera igihe kiragera aragaruka, arongera yaza yabona none ubuzima ntabwo akongera akagenda, none bamugarura akagiye bamuzanye bamugeza mu rugo, ati nyina we umwana ari ati mwabisikanye mwamufunguye na nyina nawe mumwinjiza muri gereza. Akabwa atari ko se nk'ubu si wambwiye ngo urwaye na kanseri, umwana wawe yambwiye akimbona yambwiye ngo urwaye kanseri. urarwaye kanseri Hari ikibazo se? nta kibazo ariko urwaye kanseri yahangara kumva ko ari ubuzima bwite bw'umuntu. Awe oya ntacyo ntajya reka twere kubigaruka. ese hari umuntu bisekundi? nta muntu biseka Ni uburwayi bishobora gufata buri kanseri muntu. nta muntu itageraho kandi wihangana. Yego. Wihangana ariko kugutindaho yenda ngo tukujyane muri byinshi. Urumva ariko ibyo byose mwagendaga muhura gutyo, urumva bakaba baramufunze baragufunguye baramufunze cyangwa se barabafungaye. Uyu munsi wa none kugira ngo ako gahato ka satani gashire wumva byagenda gute? Yenda uyu munsi wagize amahirwe, hari uburyo runaka hano bamwakiriye kuzajya mufasha kubona icyo kurya no kujya ku ishuri, ariko se kugira ngo gato ka satani gashire byibuze nawe uvuga ati ubu buzima bubonye ikintu ngewe numva cyabaho nkareka wenda kujya nirwandwana nabo bapolisi babandi cyangwa abanyerondo babandi, kuko nibyo turababangamira, kadufata bakadufatira abana bakagira bati dore za mayibobo z'abagore n'abana babo, kuko batwita amazina menshi atandukanye, batwita amazina menshi, barabanyerondo batuvuga kwishi, barabadaso batuvuga kwishi, badukorera byinshi bibi bitandukanye. Sibyo ngewe nuko wenda mbonye nk'igishoro nkiyicarira mu isoko, aba nabasha kujya mvuga ngo wenda ndajya mu isoko iri niri nizane wenda imifuka 3 y'ibijumba, nizane imifuka 2 y'imyumbati, byamfasha nkarera abana banjye, nkabishyura mituweli, nkabishyurira inzu, nta kibazo. igishoro cyo ni nkangaye tuvuge ushobora ati byibuze aya mafaranga aramutse abonetse byamitangira ry'ubuzima, kurumva ufite byinshi cyane bikureba. Kubera nk'ubu ngewe n'ababeshye mfite abantu benshi, mfite amadeni benshi. Amadeni nkangahe sigerana? Mfite amadeni kugira ngo mvuge ngo mbaye umunyarwandakazi muzima, nta muntu n'umwe dufitanye ikibazo, kereka mbonye nk'ibihumbi 300 nkabanza nkabishyura. Amadeni 300? Kubera ko bagendaga bampa imari, bandagari kabiranjanye bakaba barabitwaye, ngongera nkagaruka nkabaganira kugira ngo mbishyure, nuko mwongera mukampa indi mari, nayo bayima bakaba baranjanye, nabo bakongera bakaba bakabitwara, cyangwa se bakanyukankana nkanduka nkikubita hasi, nkava ngira ikibazo cyo nyine nk'icyo kibazo cyo mu nda, nkahungabana, nkava nkamara nk'ukwezi mu nzu, nkamara nk'amezi 2 mu nzu, ntasohoka, ntagira gute. Hari igihe nk'abantu baza bagakubita mu rugo bangana gutya bati twishyure, nta bwishyu ufite, abashoboye bakankubita, abadashoboye bakandeka gutyo, abona agiye ntwarira imari bongera nanjye bazinyambura bazitwara, abona ntwari imari cyangwa se wenda nabona nagiye kuburara nkikopesha gutyo, mbega ubuzima nk'ubwo butandukanye. Urumva ni ubuzima burebure. Ubuzima burebure. Telefone yawe ni kangahe? 078 25
9 3 7 5 banyita ku itegetse Clementine. ongera usubire mu 078 25 93 3 5 banyita ku itegetse Clementine nkaba ndi umumama w'abana 7 nkaba naravutse 8 7. kugira ngo kubunane batubwiye ko ngo mama wamuherereje akantu bimeze bite? Yamaye ubunane. Byagenze gute kugira ngo wibuke mama wawe kandi uri mu muhanda nawe ukeneye byinshi cyane byakurebaga? Twari turi mu kiraro nzi n'abandi bana ko tugiye kujya kuryama tuvuye kuri 40 ko hari undi mu mama nawe bita shangazi w'umusilamu yari yaratwemereye twebwe abana tuba mu muhanda no kuri 40 ko tuzatujya kujya buri joro iwe tukongera tukagira tugasura mu byacu ako yamenye ko twariye. Twari tuvuye ari ninjoro tugiye dusanga abanyurungu nyine ko bakunda kugota ku mwobo twinjira tugiye kuryama twabuze aho tujya kuryama baratwirukanganye bacamo ibice nge ninjira mu kiraro n'uriya mwana bita gihinja haza abagabo 2 umwe w'umurasita n'undi w'umugiraneza nyine baratuganiriza gusa nyine ko twega umuntu wambaye imyenda ya civile tujya dupfa kumwizera tavuga ati bura barani babanyerondo bambaye civile cyane abapolisi baje kudufata tukinjira mu cyo tukagana wenda ari nko hejuru cya undari hasi tukagana ko ngoko nyine iyo umutima wacu twiyumvishijemo yuko wenda tumwizeye mu mutima wacu turagenda tukaganira nyine bwo twari twamutinye turagana akatubwata nangwa ari umuntu mubi nyine ariko twavuga ati turabazi izo nizo katamukoresha kugira ngo mudufate nyine tuvuga ati muri civile bashaka kudufata nyuma umutima urangate se wagiye ukumva ibyo bakubwiye ndasohoka ari mfite icyo gicupa rya tineri ku munwa umugabo umwe kuyanganye ko nawe atari umusevire avuga ati nanjye ubuzima nabo bayimo arifata mbona kure ndavuga ati se umusevire ntango yapfa kujya turaganira umwe w'umurasita yahise afata 5,000 barabimaye uriya we yari yamanutse yagiye abimaye umugabo wundi bari kumwe mu nomero za mama baravugana nibwo nabyutse ari kubunani ndavuga ati se ko natagiye gutaha kandi tari bujye mu rugo nari nsize mu rugo mama na chape na amafaranga yari afite ndavuga ati mama kumwe n'abakuru banjye na amafaranga afite aha mfite 3,500 reka mworeze 5,200 wenda barebe kubikuza wenda barebe icyo barya nanjye andasigaye nanjye nze kuyaryamo saa sita cyanjye wenda njya nko muri resitora bakama ibyo biryo nk'uko wenda tugana abajyaneza nk'uko no mu mama twahuye nawe tutazi uko twahura mu gitondo cya kare tukabona aratujyanye adufashe nk'abana biwe atwereka urukundo rwa kimuntu agenda atugurira imyenda ubu imyenda nambaye yose asejo ni wayituguriye turaza turakaraba adushyira ababyeyi bacu turagana tunya turahura umunezero uraba mu muryango turamushimira muhura we kuki mutamutiye iki cyatumye mumwisangaho bitewe n'uko duhura ubundi dore twari duhe tuvuye mu cyaro turyamamo twicaye tufite nabwo izo tineri tukimara neza kuva mu kiraro tineri ubwo ne yamakoremo muri niza twatumwe turakura nyine ziri mu bicupa zimwe kufungo zirangi twabaye tugikutana tureje umuryango tubona aduhamagaye arimo aradukamera turavuga ati nta mama w'umusilamu ntango yaba ari ba bantu baza kudufata ariko nyine tumwumvamo nkaho nyine ari umubyeyi agiye kudanwa bunani none tukibonye n'uburyo dufunguye imiryango y'imodoka yiwe atitaye ngo bafite wenda bafite basa nabi indani zose barazinshyira mu misego yanjye aravuga adufunguye imodoka turicara turisanzura turagana tuvuga ati mama afite urukundo dukomezanya uko nguko nyine kugeza na n'ubu ngubu agiye kudutangiza amashuri nubwo tutari twatangiye ariko turamushimira cyane Imana ijye imuduhera umugisha. Mwabaye abakaviyare namwe muri abaki abakaviyare we okay kugira ngo rero wicare utuze wumve nawe utuje nuvuga ati byibuze ngiye kwicarwa n'ishyaka ubuza bwo mu muhanda ubutera umugongo ibyo biyobyabwenge mwakoresha kugira ngo mubashe kugira amahoro cyangwa se no gusinzira nk'uko mubivuga buryanjye mu buzima ikintu kinere ubundi kuya muhanda ni ikintu kimwe peke tubwiye nkuko wenda nk'ubu cyacaza umubyeyi wanjye afite wenda kiragikuye mu kuzunguza bamwirukankana ukabona yikubise nko mu kiraro
bashaka kumwaka imari ye bakadwana bakamukubita nk'imigeri yo mu nda rimwe bamujyana nanjye nabona nko mu rugo nyine nk'uko abibabwiye bamujyana igikondo ntabwo ba mu rugo nta byo kurya naki mbona abandi bana bameze neza mu Rwanda nanjye nkafita mvuga ati se mwumva umutima uravuga ati se ubundi uraguma hano iwanyu mama wawe arafunze ubundi aho iwanyu urahaguma iki ni iki kiri bukuzana ibyo ni iki ko n'abaturanyi batakwitaba nkavuga ati nanjye kanigendere nanjye njye kwigira ubwa mbere nibwo bamufunze ubwo nyine uko ababwiye baramufunze natajya mu muhanda mukuru wanjye yabaga mu Ruhengeri kwa musaza wa mama abayo twari turi abana batatu njye nyikiri umwana sinibuka n'ingihe nagiye mu muhanda kije mama yagiye kuzunguza nyine yararwaje umugabo wa kabiri wiwe mu nda agiye kuzunguza mama baramwirukankana bamwirukankanye baramufata aramufunga anadwajije bamufunze inzara iradukubita twari turi babiri mu rugo njye n'akashiki kanjye gusa ko kari katanye kumenya kugenda inzara idukubise ibyo yari yadusigiye mu nzu turabiteka birashira mbafashe ivarisi yiwe y'imyenda yose nkagenda uwo mbonye umwana amafaranga agurisha iki byose ibisigaye mba mbitaye muri wese ya hehe yo ku ishuri bita Jesse Nyarufunza ari ry'ubu nigaho ari undi mwana nyine bita Jisho witabye Imana wari yarambwiye ndabifata ndaza mbona agiye aguramo kora yenda mata sibyo ni ibiki arambwa ati ni kore amaye nk'uyu ndakora ubungu mama aragaruka nyine nanjye umuhanda naratangiye kumenya nari yakire mu muhanda mama yamfata nagende nzayanguta nabimenyere none nabona wenda nabona n'ibyo biceri nkigurira irindazi nabona iki cyose nkumva nibwo buzima nyine nkumva nageze mu isi yanjye meze neza ewa nanjye mama yamfata yanjyana nambara kabiri inzara inkubise ndavuga ati kanegendere turagushimye cyane rero muri bano bana niwe mwana wakubabazaga cyane muri bano bana mwabanaga muri ikipe wari uyoboye muri bano bana umuntu wajya kukubabaza cyane neza nta no mutamubaza kuko ubuzima twari tubaye musi bwari ubuzima bwiza pe nta no twese bundi twese twarunganishaga tukagirana inama tukavuga ati se ubundi nk'ubu tukavuga ati nta munyerondo yemerewe kujyana iki umwana umwe natwe duhari turamwizingazinga iyo bafataga nk'umwana umwe natwe twabona ari benshi twambukaga umuhanda tukajya hirya tugafata amabuye abandi bagafata amavide tukabitera amabuye bose bakirukanka ku mugenzi wacu nako tukaba turirukanse ubwo naho handi twarongeraga ni mu buvumo bwacu tukatwicaye hamwe n'amacupa yacu tukavuga ati bari batujyanye umukwabo wasaze tugume mu kiraro ubu twasezeranye ko tugomba gukora akazi bazanyereka ahantu hose hari abana bo mu mihanda tubakuremo hano Nyamirambo mwakoreraga kuri brigade ya Nyamirambo yose mwari muri nk'abana bangaye kwa turi abana pe bamwe bari ubundi seti babana benshi bamwe barije baba bari igikondo abandi ari mu hano mu gace ka Nyamirambo muri kano gace ka Nyamirambo nimwe mwari hano kwa dusiga turi abana 9 abandi barabajyanye abandi bari igikondo barabafunze wenda harimo n'abandi bana bagenda bo basaba ariko bo batahe mu miryango mwabara bagenda bafunguza abandi 9 mwese mwabonye ubutabazi uri tayari gushima Imana nawe ko yagukuye kuri cyane okay urakoze cyane Majeri kenda ntabwo tuza gufata umwanya munini cyane ariko ndashaka kubanza kwegera uyu musore hano witwa Pacifique bimeze bite bimeze fresh mazina wawe wongeye kwirirwa neza n'iki witwa nde musa nitwa Mugisha Pasi nk'ibisanzwe ufite imyaka ingahe 16 mama wanyu 16 hamagara mama wanyu mama we ngomeze noneho rero nyine barambwira bati uretse kugenda gatoya ari akantu dushaka kuguha ko ku munsi mukuru ubona nari ndavuga ariko se ubundi ko numva mundana nahaze cyane mwaretse tukabirika bati wapi nari bini biswe nabirenze nti noneho rero kuko nari napanze ko ngiye tugomba gutarasa mbona batinze leta twigendera ndavuga ntabwo ngubwo nyine izo biswi ubwo nzaba nzibone butacase mu kimwe mitimo kuzihomba noneho rero ndagenda ngeze ku muhanda wo hirya nabo bita bihuza nuko bari bagitashye
rero kuko imodoka yabo yihutaga yo yaraje isa idufata idufashe rero baraparitse barambwira bati bitese nibyo ariko ngo twumvishe ngo zikuririmba nayo ndavuga nego kane cyane yo ni impano yanjye rero uraririmbye bya hatari reka tubanze tukumve abantu turirimbire ni indirimbo zawe cyangwa uririmba iz'abantu? ni indirimbo zanjye tujya dufatanya okay ubanza ugorora umuhogo ubuzima bwanjye burashinganishije amazina yanjye yajya kujyemo kurimbuka ubu nanjye ndarinzwe bihinduke bigombe bihinduke reka nanabisigasije ubuzima bwanjye niyo naburage uyu munsi niba tuzi nyagasani turi kumwe ubuzima bwanjye niyo naburage uyu munsi niba tuzi nyagasani turi kumwe amagambo si ukuyavuga bacika ururondogoro bashaka kuduteramo kaba karagamisi barazana amarozi ikaturogora turatambuka bakavuga urwanga rukabarenga ubwa nyuma na nyuma baradutokoje nyagasani none aradutokoye bihinduke bigombe bihinduke reka nanabisigasije ubuzima bwanjye niyo naburage uyu munsi niba tuzi nyagasani turi kumwe ubuzima bwanjye niyo naburage uyu munsi niba tuzi nyagasani turi kumwe ubuzima bwanjye niyo naburage uyu munsi niba tuzi nyagasani turi kumwe ubuzima bwanjye niyo naburage uyu munsi niba tuzi nyagasani turi kumwe ntara amashyi mu muhaya uriga se uyu munsi wa none? aya ntago niga ariko narize. Wagarukiye mu kangahe warasoje cyangwa? Aya mu wa kane primaire. Mu wa kane primaire. Mama nuyu? Okay, mama muraho neza? Ko numva wabyaye impano zigendera. Amazina yawe? Twamusabye Imana Mariya. Okay, uyu ni umwana wawe wa kangahe mufite abana bangahe n'abasore? Dufite abana bane, abakobwa babiri bakuru, abahungu babiri. Okay. Uyu muga nubwo yavukanye cyangwa yabugize nyuma? Njye nabubonye amaze gukura ageze mu mwaka wa kabiri nibwo natangiye kubona ko afite ubumuga. Ariko mujyaje kwa muganga dogiteri yambwiye ko arubwo yavukanye kuri no mu magufa. Okay. Uyu munsi rero ari mwe mu bantu batekerejweho n'umuryango. Wabyakiriye gute? Ese ibintu bikuretse iyihe shusho? Ese we biraza kumumarira iki na bundi buzima yari afite? Ko wumva hari byinshi cyane yibitseho abagomba kwerekana abantu. Byaranshimishije cyane. Akimara kumbwira ko uyu muryango wamufashe wanamutumiye, byaranshimishije cyane kuko nubuse ko nawe nahise mbona ko nubwo abana n'ubumuga ariko nawe ari umuntu nk'abandi yajya no mu bandi bikemera. Rero kuba badutumiye tukagera hano nanjye byanshimishije cyane. Okay, ni byiza cyane ariko mu mibereho ye ubundi urabona ubuzima bwe busa naho babwihariye no kwitabwaho. Ubundi mu byakenera cyane bikugora cyane nk'umubyeyi we yenda ni nk'ibihenda muri rusange kugira ngo nabidusangize. Serivisi yose ikenewe, serivisi yose umuntu akenera nijye bimufasha kubera ko nta bundi bushobozi afite. Mbese ubuzima bwe asa naho imitsi ye asa naho idakora, kuvuga ngo buri kimwe cyose ni ukukimukorera nta kintu na kimwe abasha kwifasha. Keretse wenda nko kurya ubwo bishyira hafi akagenda bijya gahoro gahoro, ubundi ibintu byose ni kubimufasha. Iki kintu wabwira abatekereje uyu muryango wo kuwukora, n'iki bamubwira uyu mama wafashe iya mbere akaza akabasanga hirya cyane kugira ngo abahurize hamwe nk'uku nguku?
uyu mumama ndamushimira cyane, ni ukuri Imana imuha umugisha mwinshi kuko yabashije kumutekerezaho rwose bikamugora tukabasha kugera hano tukasangira tukabana n'abandi bana bangana batya, ni ukuri Imana imuha umugisha mwinshi. murakoze cyane. Yego rero n'ubundi twavuga byinshi twaganira na benshi ariko mu gihe gito kiba gihari, reka twumve nyirizina Majoro, twumvishe ko byarakugoye cyane gufata umwanzuro wo kujya gusura umwana umwe muri aba bana 9 bose no kumenya n'imiryango yabo no kugira ngo batekerezeho gutya. Nyuma y'ibi byose aba bana ubundi n'ababyeyi babo bari kutwumva gutya, n'abandi bavandimwe badukurikiranye bashaka no kwifatanya namwe muri byose. Ubundi ashaka kutubwira muri makeya ibijyanye na kino gikorwa cy'uyu munsi wateguye cyo guriza abantu bamwe nka gutya, ndetse n'ubutumwa wagendera aba bana ndetse n'ababyeyi babo. ufite iki gikorwa nkuko nakibabwiye, alhamdulillah salatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna muhammada rasulullah. Ndavuga nemye shimangiye nemeza ko nta yindi mana ikwiye gusengwa, ndavuga shizamanga ko nta yindi mana ikwiye gusengwa uretse Imana imwe Allah na Muhammadi akaba intumwa yayo. Igikorwa ofete twararemwe kuri iyi si ariko tuzagenda tuzayivaho, ni ukuvuga ko turimo gushira muri konti yaho tuzaba ubuziraherezo. Icyo kintu nibaza ko twese tugihuriyeho, abakristo abayisilamu, iki ko ubuzima bufite iherezo. Rero twebwe mu gushaka iherezo ryiza, surtout la famille Caviar, ubu mpagaze hano nka Joli ariko mpagarariye abandi bantu, mpagarariye OCOGV, mpagarariye la famille Caviar. Ubu ntago tukiri les femmes Caviar, twabaye famille Caviar kubera ko hajemo abagabo, hajemo Amani Zuber, hajemo Selemani Rwanda Cash, hajemo Tom Transfer, n'aba Caviar bacu bari basanze abandi babiri, Eric na Claude bo muri Canada. Ubwo urumva les femmes harimo Elga Mayaka, harimo Anne-Marie wa Charleroi, harimo sa fille Nasra, harimo Salma wa Omani bagiye biyongera, harimo Mama Salim umugore wa Hilal wa Charleroi, harimo nzagenda mbavuga ni benshi cyane n'abandi baze biyongereho. Ariko ubushize barambaje se turanyura hehe kugira ngo twifatanye, kugira ngo abakaviar hari groupe twakoze. Iyo ushaka winjiramo uraduhamagara tukagushiramo ukiyemeza kugira icyo utanga buri kwezi. Harimo na Hasina Mugeni n'umukobwa we Joanna, ntago nimba bibagiwe. N'abandi bose ntabwo bibukira rimwe bose, ntabwo nabibukiye. Na Warda Kibiriti umukobwa wa Kibiriti. Ni byiza cyane. Ubutumwa bw'uyu munsi yenda kuri bano bana, kuri bano babyeyi bageze hano uyu munsi bagomba gusigasira no kujyana n'ubuhe? Ese aba bana bo mufite gahunda imeze gute, ababyeyi bose mufite gahunda imeze gute muri rusange kugira ngo yenda dusoze ariko kintu abantu? Ni ukuvuga ko ubutumwa mfitiye aba bana mwege muri urwaruka, muri Rwanda rw'ejo, muri le Caviar, urumva ni mwege dutezeho ejo nzaba mfite akabando, ni mwege muzansi, sibyo muzaza muri gihugu cyacu. Ni ukuvuga ko icyo twiyemeje kandi twarabyumvikanye ko ntabwo dushaka kongera kubona umwana mu muhanda, siko twavuze. Noneho tuzajya tubona umwana mu muhanda tubanze tumwegere tumubwire mumuzane hano, nimba ntanahari hari abantu dukorana atubwire ikibazo cyafite n'iki. Ntabwo turi abakire cyane ariko muri duke dufite nka Minervare ntabwo twabura Minervare yo kugira ngo dufatanyije abana bige surtout kwiga ibiryo. Alhamdulillah rabbil alamin, aho kurya harahari, muzajya muza murye. Iramiro ni iramiro kuri mwebwe, kuri twebwe kubatishoboye. Ubutumwa rero mbafitiye bana bacu nuko mugomba kuba abagabo, sibyo? Ntimubimbwa, mukaba abagabo, mukamenya ko u Rwanda rw'ejo ni mwebwe muzaruhagararira, isi y'ejo ni mwebwe muzayihagararira, ni mwebwe muzavamo abadoktori, ni mwebwe muzavamo abasirikare, ni mwebwe muzavamo abantu bakomeye.
bo kurwanira igihugu cyacu, bo guhagararira Afurika muri rusange, sibyo? Ni ukuvuga ko rero ibintu by'amakore, ibintu by'ibiyobyabwenge mugomba kubireka. Nk'uko twanabyiyemeje muri buka cya kintu twavuze ko bari abantu cyane cyane banabicuruza, tuzagenda tubagira inama d'abord, nibanga kuyumva kuriya twavuze tuzakora kariya kazi, tuzabageza ku butegetsi. Kwako guta umuntu mukuru afata ikintu nka kore akakigurisha umwana nk'uyu, reba umwana nk'uyu nka Prince, ukagurisha kiriya kintu uzi ko kigiye kumwica. Abari abantu nibo bantu babi cyane, wale ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Gute ushobora gufata umwana kuzaniye amafaranga umuhaye ikintu kijya kumwica? Deja bari nibo bantu babi, kwako nibo barimo kutwicira abana. Noneho indi message mfite ku babyeyi babo, ababyeyi babo mbafitiye message ko hari nk'umubyeyi nagiye gusura muhisha ibanga, nsanga afite abana 4. Deje ubu nabonye afite umwana wa 5 ahetse ku mugongo. Abo 4 bari mu rugo, hari 4, nukuvuga ko ahetse mu mugongo n'uyu nguyu twari turi kumwe wo mu mihanda. Nukuvuga ko hari akana ka 10 gafashe kari kumwe na ka 7, ubu nibwo burera uwa 4 n'uwa 2 ans. Urumva deja irresponsabilité babaha niyo ituma abana deja mama yakunaniye gute surimo kuyiha abana. Nkaba mbona ko n'ababyeyi bagomba gukora attention, ntibagumye kubyara abana benshi. Ntibagumye kubyara abana benshi udashoboye kurera. Deja niba ubona ko abangaba byakunaniye kuki urimo kongeraho abandi, mutubabarire mwa babyeyi mwe, ntimunyumve nabi, ntabwo mbabujije kubyara, ariko abana nabacu, abana nabanyu, mureke tubagirire impuhwe, mureke tubakunde, tubyare bake abo dushoboye kurera. Kubera ko hari nk'uwona abajije arambwira ngo twege ngo mu kirokore baratubwiye ko kureka kubyara ari icyaha. Ndamubwira natwe mu Busilamu gutinya kubyara urimo unahofia maisha, urimo kuvuga ngo abana bazarya iki n'ibiki, na amakosa, kwa ko Allah niwe Ar-Razak, Allah niwe utanga amafunguro. Ariko nanone niba ubonye ubyaye 2 birakunaniye no kubarihira minervale, uravuze ngo kubera Imana ngo urimo kongeramo abandi, ahubwo ça c'est bêtise. Ni ukuvuga ko imbere y'Imana ahubwo tuzabibazwa, kubera ko aba bana turimo kubyara deja bamwe barimo kujya mu muhanda. Niba umwana agiye mu muhanda azaba umubandi, azaba umwicanyi, azabangamira isi. Nkaha mu Gitega abana barimo kugenda bambura abana amasakoshi, nta muntu ugifata telefone, urumva barimo kutubuza umutekano mukeya. Rero ababyeyi ikintu nabagira inama nanjye nyigira nuko bakwihangana rwose, bareke tubyara abangaba abo dushoboye kurera, kugira ngo igihugu cyacu, Afurika yacu tuyiteze imbere. Kwako nabo bari stressé bose, narabasuye vraiment ntago bameze neza, bari stressé. Kubona ufite abana 4 5 ukaba ufite matela imwe, abandi bose baryama ku murago, je te jure ntago byoroshye rwose. Babyeyi mureke dufatanye kurera abangaba, abo Imana yaduhaye, mureke tubarere, tubakuze, ahubwo muzareke tuzarere abayukuru bacu. Ndabona envelope hariya inyuma, ni iz'abana ni iz'ababyeyi cyangwa bimeze bite? Oya, ofete kubera ukuntu twasangiye, urabona twasangiye birarangiye, ariko hari abandi bana basigaye mu rugo batabashije kuza. Ni muri urwo rwego twavuze tuti tubatekerere, noneho tubahe n'ama envelope babashe kugira ikintu babagurira. Murakoze cyane. Yenda ku muryango muri rusange ni ikintu wabwira abantu yenda batawuzi, bawumva cyangwa se bumva bagize umuhate cyangwa se n'imbere kugira ngo babashe kurwanira ishyaka hamwe namwe? En fait uyu muryango ni umuryango washingiwe muri Belgique le 12 juin 2020, ukaba wariswe Okojeve. Okojeve ushingwa na les femmes caviar. Les femmes caviar nk'uko bivugwa ni abagore bafite agaciro, n'abagore bafite inspiration divine.
ibyo bakora ni ibintu bivuye ku Mana, ntabwo bakora ibintu byo kwiyerekana, ntabwo bakora ibintu byo kugira ngo babashime, ntabwo bakora ibintu, ni ibintu biba bivuye ku Mana kandi bashaka kwandikisha ku Mana kugira ngo inshallah bazagira iherezo ryiza, bazabisange ku Mana nanone. Kwako niyo mpamvu bifuje gushinga uwo muryango witwa OCOJEV, compassion au groupe vulnérable. Mu Kinyarwanda sinzi ko na oui nshobora kubivuga. Compassion, mbese compassion kwishira mu mwanya wa muntu. Niba umuntu ari umunyentege nke ukishira mu mwanya we, niba inzara ikurya ukumva ukuntu irya, niba baza nawe ukishira muri wa mwanya, ese ari njyewe. Niba ubonye umwana uri mu muhanda ukishira muri wa mwanya, ese ari umwana wanjye. Niba ubonye umuntu w'ikimuga nk'uko ukishira muri uwo mwanya, mbese ni ukwishira mu mwanya, kwifatanya n'abababaye. Kandi mu bababaye ni vulnerable ni abantu bose. Vulnerable harimo imfubyi, harimo abapfakazi, harimo abarwayi, harimo abantu babana n'ubumuga n'abakene. Ubwo rero umuntu wumva yifatanya, yashaka kwifatanya natwe, dufite nimero yanjye ya telefone. Wayitanga nta kibazo? Nta kibazo. Ni yo muri Belgique, yo kuri WhatsApp. Ni +32 484 11 91 40. Ndayibandikira nta kibazo. Iyo niyo mu Rwanda urayibaha. Abifuza kuba bakwifatanya natwe, nk'ubu hano tugemura buri kuwa kane no kuwa kabiri, tujyana amata kwa muganga, amasabuni n'amaji. Abumva babyifuza bazajya babizana hano, cyangwa se bakabizana tugahurira kwa muganga nabo bakabasha kubitanga. Murakoze. Imana ni bahe umugisha mwese. Amina ya rabbal alamin. Kandi Imana ikunda abatanga bishimye, namwe rero mubikore mu rukundo kugira ngo bikomeze kugenda neza. Turabakunda cyane, mukomeze kugubwa neza, namwe abana mukomeze mutere imbere, ariko rizeye ko mutazasubira mu muhanda. Sibyo? Kandi mugerageze n'abandi gukurura n'abandi bazajya kunyereka ngo n'igikondo na hehe. Inshallah tuzagenda tubakurura, sibyo? Tuzagenda Imana bashyigikire, kandi nawe umushyigikire uyu mubyeyi nabo bafatanyije bose mukomeze kubashyigikira kugira ngo dukomeze kubaka u Rwanda twifuza. Iri ni itangiriro, ibindi byose bizagenda bigenda biza gahoro gahoro. Imana ibahe umugisha, turabakunda cyane. Impanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.